Umuyobozi wa YouTube ariwe Mohan yatangaje ibaruwa ikubiyemo ibintu yo kwereka, aho yatangaje ko YouTube igiye kongeramo AI features nyinshi zifasha abakora video gukora ibintu byari bisanzwe bifata amasaha menshi mu minota mike. Ndavuga ku bakiriyeta, ku bari YouTubers creator, harimo n'uburyo bushya bwo gukora short ukoresheje AI version yawe, aho AI ishobora kugufasha gukora short zisa nkaho ari wowe wazifashe. Aribyo ibyo rero tugiye kubirebera hamwe byose n'izindi mpinduka YouTube igenda itekereza, kandi ndakwereka impamvu abantu benshi batarayimenya nyamara ishobora kuzabaha iyo feature, ishobora kuzabaha. Njye kuzikwereka rero ni AI, ni 7 AI features ngiye kukwereka dutangiriye ku ya mbere. Iya mbere rero iravuga ngo AI powered creators features. Ni ukuvuga ngo feature ya mbere niyo YouTube yise uburyo bwo gukora short ukoresheje AI, ngo ikaba yakora video isa nkaho ari wowe uyivuga. Ntabwo bisobanuye ko AI izagusimbura oya, ahubwo izagufasha gukora content vuba. Urugero, niba ukora video ebyiri mu cyumweru, ushobora kuzajya ukora video 5 cyangwa 10. Ibyo bizakorohereza uburyo ushobora kuba wakora video zawe, ushobora kuba wakora video udatinze, udafashe iminota myinshi. Bizafasha cyane aba YouTubers creators bakiri bato bafite akazi kenshi, kuko baba bazamuka, kuko kuba bagera kure, kuko baba bateza imbere. YouTube rero ivuga ko AI igomba gufasha aba creators atari ukubasimbura oya, izabafasha mu buryo izajya isunika content yawe, uburyo izajya igufasha kuba wakora video mu buryo bworoshye, mu buryo buri simple. Ukaba wakora video yawe ukaba wayigeza ku igenewe, ndetse ko wayikora mu gihe gitoya. Niba uri kurekodinga ibyo AI ikaba yabigukorera neza, ariko ari amajwi yawe, ariko ikabigukorera mu minota mike, aho kugira ngo ufate umwanya uri kwa uploading. Tugeze ku gice cya kabiri, aricyo AI music. AI music, hari indi feature izafasha gukora music ukoresheje AI. Murabizi hari ama intro dukora, ama background music dukora ashaka ari mu ma video yacu. Aya ngaho rero AI yavuze ko izatangira kugufasha abantu uburyo washyiramo umuziki dushaka kuba wa copyright. Ibi bizafasha abakora shorts kubona background music byoroshye. Niba agiye gukora shorts, azashyiramo background music, AI controlling irebe ko iyo AI irebe ko iyo music idashaka kumuba yamufatisha copyright cyangwa itari indirimbo y'abandi. Iki gihe rero izabafasha. Iyo ni feature ya kabiri tumaze kure AI music. Uyu muhani yatangaje ko igiye gufasha aba YouTubers creators. Tugeze ku gice cya gatatu rero, image post inside short. Bishatse kuvuga iki? Ikindi cyaha ni uko YouTube igiye kwemera ko amafoto nayo agaragara ku ma short feed. Ni ukuvuga ngo hari ibyo twakoraga ariko tugashyiramo video gusa oya, ahangaha bizajya bisaba ko twashyiramo amafoto, nabyo uko wakora video y'amafoto ugakora scrolling, amafoto akaba wayivugiramo nta kibazo bitwaye. Ibi bisobanura ko ushobora gukora content ukoresheje image gusa aho gukoresha video. Ni ukuvuga ngo bizagufasha niba uri gutegura video yawe, bizagufasha ko ushobora kuba wakugisha video yawe ukoresheje image cyangwa amafoto. Aya mafoto rero kuba iyo AI iyo image post izajya gufasha kuba ku ma short video yawe ukora, mbese kuba yamuvingisha, kuba yamuvinga cyangwa iki. Ibyo bizagufasha rero kuba bitagufasha umwanya munini kujya gushaka ama video wakoresha kuri YouTube shorts zawe, ahubwo ushobora gukoresha image cyangwa uburyo bwo kuba wafata video, cyangwa uburyo wafata amafoto noneho ukaba wayashyira directly ku ma video uri kwigisha abantu uburyo bishobora kugenda. Iyo nayo ni AI twari tumaze kubona ya kane. Ya gatatu tugeze kuri AI ya kane rero ivuga ngo better monetization. Ahangaha rero tuhitondere, ngo si wo wa YouTube yavuze ko bazakomeza kongera uburyo aba creators binjiza amafaranga. Uburyo twinjiza amafaranga murabizi, abasanzwe bari monetize, ariko niba ndi kubwira abatari monetize ariko namwe muzamonetize, ni uburyo winjiza amafaranga, uburyo amafaranga aza kuri account yawe. Ese aza kuri account yawe gute? Niba aza kuri account yawe, ese biragufasha kuba wagira ute? Ibyo niba bigufasha rero bizagufasha kuba wakomeza kugira kuri byinshi, kandi bizagufasha kugira ngo ukomeze. Ibyo rero ni ukuvuga ko uburyo bwo kubona amafaranga buzagenda bwaguka kurusha hagamijwe gushyigikira creators economy. Uburyo ukorera amafaranga, tuvuge nkuko twajya tubigezaho, ugomba kuba ukora icyo bita
kuba warakoze icyo bita AdSense, warahuje konti yawe na AdSense, kuko YouTube murabizi ko ari ihembera. Icyo gihe rero murabizi nakoze video yerekana uko wahuza konti yawe na AdSense ku buryo wajya wishyurwa amafaranga ajya kuri AdSense ikayohereza kuri banki. Ibyo rero AI nayo ahangaha bizafasha abantu mu buryo bwa monetization, bizafasha abantu kuzamuka, bizafasha abantu kuba batangira kubona amafaranga. Niba dashboard yawe ubonaho amafaranga, aya mafaranga murayabona, ukuvuga ngo amafaranga azajya gute kuri AdSense. Tuzi ku gice gatanu AI against spam. AI against spam bisaje kuvuga ngo hari ikibazo cya fake video na spam. Hari ushobora gufata video idafite quality, ugafata video isa nabi cyangwa video ubona idafite quality. Aricyo gihe rero iyi AI against izagufasha ku detecting cyangwa kuba yashoze kareba se iyi video YouTube, mbese iyi video ntago irimo ibintu amashusho atari meza, ese iyi video ntago irimo uburiganya wenda mu message cyangwa iki. YouTube yavuze ko AI nshya izafasha gufata video mbi ariyo clickbait na AI content idafite quality. Ni ukuvuga ngo AI izajya ifata video yawe iyanalize, mbese ivuga ngo iyi video, ese iyi video ingomba kuyihereza abandi, iyi video reka nyihinduremo, cyangwa nibona idasa neza ibi ishobora kuba yagufasha mu bundi buryo cyangwa video. Ibi bivuze ko rero abantu bakora ibintu bifite agaciro bafite amahirwe, ni ukuvuga ngo abantu bo bari gukora video zifite quality bo bafite amahirwe menshi, kuko iyi YouTube AI izagiza idetecting video, nisanga video idasa neza ntabwo izajya sharinga. Nicyo ukuvuga ngo bisaba ko ukora video witonze, video ifite agaciro kugira ngo AI itazagusimbuka. Tugeze ku gice gatandatu aricyo bita why this matters. Ese ni ukubera iki? Ni ukubera iki? Kuko niba uri small creators, iyi ni inkuru nziza cyane. YouTube irashaka gufasha abantu bafite content nziza, kuko ngo niba ufite content nziza yumvikana kandi ifitiye akamaro abantu, ngo twajya tubona ukuntu ubishaka muri trend, inkuru zagiye zifata. Iyi AI izagufasha mu buryo bwo kuba yagupushinga ku buryo yakohereza abantu. Icy'ingenzi rero ntabwo ari kamera ihenze, oya, ntabwo rwose uzajya kuvuga ngo ngewe wowe ujya ureba AI izagufasha mu buryo bwo kuba yasunika content yawe mu buryo ku buryo analytics yawe izazamuka, ukabona hari improvement. Ni ukuvuga ngo mu video yawe azarebwa, uzajya ubibona urebe ese analytics yanjye irimo irazamuka, ese izamuka imanuka. Ibyo ni ibintu byiza AI izagufasha, bityo uzabona views nyinshi, uzabona subscribers benshi, bigufasha byingeze. Ahubwo ni idea nziza. Tugeze ku gice cya karindwi rero, what should I do now? Niki nakora ubu ngubu? Ni ukuvuga ngo icyo ushobora gukora ubu ngubu, tangira kwiga gukoresha AI. Bantu banjye, tangira widocumente uburyo nawe wakoresha AI, kuko turimo turajya mu gihe cya technology, turimo turajya mu gihe cya AI kandi YouTube iri kubyemera. Tangira ukoresha uburyo ushobora gukoresha AI. Nubyiga neza uzatangira gukoresha short buri munsi. Iyo AI izagukoresha short buri munsi udataye umwanya. Koresha thumbnail nziza. Thumbnail murabizi, ni ukuvuga ngo AI izagukora thumbnail wutiye, uzayitegeka uyibwira uti ndashaka thumbnail imeze gutya na gutya. Icyo gihe AI izagufasha. Ngira ngo ugomba kwiga uburyo editinga, ukinga uburyo ushobora gukora thumbnail nziza, uburyo ushobora gukora hook ikomeye, kandi ujye ushyira video buri gihe, kandi ujye ushyiraho video buri gihe. Iyo izi features zizaba zageze kuri bose, uzaba waramaze kubimenyera. No kuvuga ngo izo features ni nziza, uzi no uko uburyo wakoresha AI bizagufasha, kuko zizagufasha muri icyo gihe. Izi nizo rero AI bita Muhani cyangwa umuyobozi wa YouTube yavuze ko zigiye kuza. Ku bantu batarazibona muzazibona, ndabaza kubakora indi video noneho ibyerekana neza uburyo mushaka kubibona neza. Rero niba ushaka kumenya buri features nshya kuri YouTube izajya itangira, dukore subscribe kuri MD Empire TV. Niba ushaka kumenya update kuri YouTube nkuko twabibabwiye, kora subscribe kugira ngo ujye umenya, ukore like, ukore sharing ibiganiro, ujye umenya izindi features zagezweho, kuko tuba tubarebereye hafi, tuba tubagezaho updates zimaze kuba zageraho. Maze rero wandika muri comment ati niteguye gukoresha izi feature nshya za YouTube kuko zizangira umumaro. Murakoze cyane rero, reka dusubire muri video y'ubutaha. Yari MD Empire TV, turabashimira abakora subscribe. Ciao ciao, bye bye.